Ndakwiringiye, haleluya. Nkuba imbere, sinkorwa n'isoni, turi kumwe. Zaburi ndirimba si ya Dawidi, zaburi ndirimba si ya bene Asafu, nimva mutima ayizanjye, mfite ubuhamya bwigendera. Zaburi, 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 zaburi si ya bene Asafu, nimva mutima ayizanjye, mfite ubuhamya bwigendera. Zaburi. Twongeye kubasuhuza kuri Lava TV Show. Nk'ibisanzwe, tubagezaho indirimbo zitandukanye za gospel. So abantu barimba gospel, abantu bayikunda, abantu bakoze subscribe, turabashimiye kuko bidufasha gusakaza ubutumwa bwiza impande n'impande. Kuri uyu munsi nanone twongeye dutumira abandi bahanzi, cyangwa se tubivuge mu bundi buryo, abandi ba gospel, abaririmbyi ba gospel bakunda indirimbo za gospel, baririmba indirimbo za gospel kandi babyiyumvamo. Turongeye turabasuje kubw'ubutumire bwacu. Mwabashije kwitabira. Abakobwa aba ni abakobwa beza murabona imbere yacu. Reka tubahe umwanya babashe no kutwibwira, tugendane tuziranye. Akaba ari abaririmbyi bakunda indirimbo zo guhimbaza Imana no kwiramya. Nk'ibisanzwe, reka banze batwibwire, ubundi dukomeze tunaziranye. Muhawe ikaze kuri Lava TV Show. Murakoze. Ni Miriam, ndongeye ndagarutse muri iki kiganiro muri uyu mugoroba. Miriam, umeze ute? Meze bo, ndi umusanga. Benshi barakoze hano kuri Lava TV Show. Byemeze bite muri ino minsi, Miriam? Muri iyi minsi biragenda cyane, nta ribi. Warakoze team, ndabona wicaye n'undi mukobwa mwiza muri mikorofone. Umukobwa mwiza, amazina yawe yitwa nde? Amazina nitwa Birizi. Hano mba atari ubwa mbere uje kuri Lava TV Show, ushobora kuba ari inshuro ya kabiri. Ya. Umeze ute se? Meze neza. Yarangiye muhuye mukora team y'abaririmbyi isanzwe Lava TV Show. Twifuje rero kubatumira kuri uyu munsi kugira ngo abantu badukurikiye, nk'ibisanzwe bakunda gospel, indirimbo zo guhimbaza Imana no kuyiramya, bongere bagezweho n'ubutumwa bwiza buturutse ku Mana. Yego. Okay, ndifuza ariko rero tubwira muri make iyo mwahuye indirimbo, kuvuga ngo reka dukorane iyi ndirimbo, dukorane izi chapters zo kuririmba, ahubwo reka duhuze dushaka uburyo dukora indirimbo. Muri make mwahuye mute? Ibyo nibyo dushaka kumenya like Lava TV Show. Murakoze. Ukuntu twahuye se, wenda ukuntu twahuye, dufite ahantu duhurira, muri make tubarizwa nasiyonale, tuba muri groupe y'abaramya Imana n'abayihimbaza. No n'ubusanzwe nyine turaziranye. Mbese muririmba n'ubundi, ni ibintu byanyu kuririmba, ni ibintu byanyu biba mu maraso? Ni ibintu byacu. None se nk'abaturirimbira, kugira ngo afite amatsiko ashire, kuko hari abantu bari kwibaza nyine kuririmba ariko batari bumva kuririmba, mu basuhuze nta kibazo, abakozi ba Lava TV Show basuhuze. Tuguhaye icyubahiro, turaguhimbaza, ukwiriye gushimwa. Ndabasuhuje mwese abakunzi ba Lava TV Show. Turi muri show y'umugoroba, mwese mukomeze kuryoherwa. Okay, hano ngo basuhuze ku ruhande rwe, twumve uko Imana ikomeza. Akiri. Ishimwe, Mana kirishimwe, zina ryawe ribazwe, Mana kirishimwe. Haleluya. Ah, Imana ishimwe. Okay, buri wese adusubije mu buryo bwe, biraryoshye, ni byiza. Ah, buri umwe wese wabyumva yakunda Imana kandi akongera kuyikundira buri bushyashya. Okay, ndumva ari byiza cyane. Tugiye kubaha umwanya rero, tugezeho ibyo mwaduteguriye kuri Lava TV Show. Buri wese uri kureba iki kiganiro cy'abaririmbyi abashe kwibuka aho Imana yamukuye binyuze mu butumwa bwiza, bunyuze mu ndirimbo, kandi akaba ari byo bintu twiyemeje kugeza ku bantu, indirimbo ziharamya Imana, indirimbo zihimbaza Imana. Okay, tubahaye umwanya, mufatanye mwese, mufatanye ubundi mutugezeho ubutumwa bwiza bw'Imana. Akezi ko mutabona ibyo muturirimbira abakozi b'Imana babitegura. Tubahaye ikaze kuri Lava TV Show. Njyewe indirimbo muri iyi minsi iri kumfasha ni indirimbo igendanye n'urukundo rw'Imana. Urukundo rw'Imana ntago warurondora, nta kintu na kimwe warugereranya narwo. Ni wowe wenyine gusa uzi gukunda, abandi turagerageza, ni ukugerageza, ariko wowe mwami wanjye gukunda urabizi, Yesu urabizi. Ni wowe wenyine gusa uzi gukunda, abandi turagerageza, ni ukugerageza, ariko wowe mwami wanjye gukunda urabizi, Yesu urabizi. Ni wowe wenyine gusa uzi gukunda, abandi turagerageza, ni ukugerageza, ariko wowe mwami wanjye gukunda urabizi, Yesu urabizi. Nahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi, nkarebera mu madirishya abandi batamba. Yesu utarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho. Indirimbo yanjye yari impano uzageza he gutuma mpinduka urugero rwiza rw'uwatawe, gahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero, kandi mfite amasezerano atabarika wamaye. Zaburi ndirimba si ya Dawidi, Zaburi ndirimba si ya bene Asafu, nimva mutima ayizanjye mfite ubuhamya bwigendera. Zaburi ndirimba si ya Dawidi, Zaburi ndirimba si ya bene Asafu, nimva mutima ayizanjye mfite ubuhamya bwigendera. Zaburi, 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 Zaburi si ya bene Asafu, nimva mutima ayizanjye mfite ubuhamya bwigendera. Zaburi, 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 Zaburi. Asafu nimba mutima ayizanjye mfite ubuhamya bwigendera. Wow, iyi ndirimbo ni nziza pe. Nanjye umutima umva uroroshye rero, nanjye nyumva neza. Waririmbye zaburi. Okay, noneho mukomerezeho, mwumva biba byiza mwakomeza mukomeza mukadutaramira aho ikaze. Zaburi ndirimba si ya Dawidi, Zaburi ndirimba si ya bene Asafu, nimba mutima ayizanjye mfite ubuhamya bwigendera. Yesu yakongeje itabaza ryanjye, yimura umwijima umucyo uraganza, yamagaritse ku musozi wanjye amijwi ryo kuvuga imirimo ye. Zaburi, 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 Zaburi si ya bene Asafu nimba mutima ayizanjye mfite ubuhamya bwigendera. Wow, imiririmbire yanyu rero numva wagira ngo ni marayika wamanukiyeho kuri uyu munsi w'umuntu. Hako noneho nawe wakabije, wakabije. Imiririmbire yanyu yarenze ku buryo nanjye numiwe bitewe n'imiririmbire yanyu, irakomeye kandi abantu bashobora amanzi ni bake, bishobora kuba ari bakeya kuko ababishobora ni bake. Ibyo ni ibintu bigaragara binumvikana ko ababishobora ari bake, gusa ababishobora bose aho bari hose turabasuhuje. Okay, njye ndumva nta kindi kintu nababwira uretse kubabwira ko muririmba neza, kandi na n'ubu ngubu ngewe ndi kumva ntaranyurwa pe. Ndashaka kumva izindi, mufite ibintu byinshi mutubikiye. Ndabeshye se? Ntabwo mbeshye ko ndabi namwe biragaragara ko mutubikiye byinshi. So, ndifuza yuko muri ibyo byinshi mutubikiye mwaduhamo bike. So bahaye umwanya mukomeze muturirimbire, mudutaramire kuri Lava TV Show. Awe ikaze. Nta ntambara wigeze utsindwa, Yesu Kristo ndakwiringiye. Nta ntambara wigeze utsindwa, Yesu Kristo ndakwiringiye. Nta ntambara, nta ntambara wigeze utsindwa, Yesu Kristo ndakwiringiye. Nta ntambara, nta ntambara wigeze utsindwa, Yesu Kristo ndakwiringiye. Nta ntambara, nta ntambara wigeze utsindwa, Yesu Kristo ndakwiringiye. Ndakwiringiye nkubanje imbere, sinkodwa n'isoni turi kumwe, Mana yanjye. Ntacyo nkuhisha imbere n'inyuma, ni wowe maboko yanjye ngundwanirire, ni wowe maboko yanjye, maboko yanjye. Haleluya, ngundwani, ni wowe bwugamo bwanjye, ni wowe maboko yanjye ngundwanirire. Wabereye Abisiraheli amagare n'amafarashi, kuva kera bakwiringiye babayeho mu mahoro. Nta ntambara wigeze utsindwa, Yesu Kristo. Kristo ndakwiringiye. Nta ntambara, nta ntambara wigeze utsindwa, Yesu Kristo ndakwiringiye. Nta ntambara, nta ntambara wigeze utsindwa, Yesu Kristo ndakwiringiye. Hoya na rugamba, na ntambara wigeze utsindwa, Yesu Kristo ndakwiringiye. Wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye, wazigamye intambwe zacu uzikomereza ku rutare. Wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye, wazigamye intambwe zacu uzikomereza ku rutare. Nta ntambara, nta ntambara wigeze utsindwa, Yesu Kristo ndakwiringiye. Nta ntambara, nta ntambara wigeze utsindwa, Yesu Kristo ndakwiringiye. Ndakwiringiye, ndakwiringiye, haleluya. Nkuba imbere sinkodwa n'isoni, turi kumwe Mana yanjye, ntacyo nguhisha imbere n'inyuma, ni wowe maboko yanjye ngundwanirire. Turabashimiye kandi cyane. Muri abaririmbyi badasanzwe, niko nabivuga. Turabashimiye n'umutima wacu wose nk'abakunzi ba Lava TV Show, turabashimiye kandi cyane. So ndifuza yuko rero mu gusoza dushimira buri umwe wese wabashije kureba zino video, ariko ubaye utaranakora subscribe waba uri gucikanwa n'ibiganiro byiza tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Bibaye byiza wakora subscribe kugira ngo ibiganiro by'indirimbo zitandukanye tuzajya tubagezaho umunsi ku wundi ujye bo mu ba mbere bazajya babireba. Kandi turashimira n'abayikoze mbere kandi abagikomeje kudushyigikira no kuduha inama muri comment n'ibindi bigiye bitandukanye mugenda mudufasha. Support mugenda muduha turabashimiye. Imana ni ukuri ibahe umugisha. Bakobwa turabashimiye kandi mwumve ngo turabashimiye cyane. Ikindi gihe tuzongera tubatumire muze kuri Lava TV Show, mwongere mukore umurimo w'Imana nk'ibisanzwe. Still Lexi, tananana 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 tan tan tanana.